bamuhaye amabwiriza yo kwitwararika ariko yananduye kandi yanduriye muri ya modoka. Aba ni abaturage dusanze hafi isoko rya Kimironko ni mu karere ka Gasabo bashungereye imodoka y'irondo irimo gupakira barenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19. Ugereranyije abamaze gupakirwa muri iyi modoka bararenga abantu barindwi nibyo bari bafite birimo n'igare barimo barapakiranwa nabyo. Birasa n'ibigoye kwirinda coronavirusi bitewe n'uko batahanye intera, biranashimangirwa n'aba baturage barimo kubireba. Ukibaza icyo badutoza kwirinda niba badupakiye kuriya twebwe dusigaye nubwo kamanutse badutoje iki? Ubungenge zirimo urebye mu busanzwe nuko nubundi ni wawe uri muzima ushaka kubana ite kuhandurira ubwo rwo bungenge bwa mbere tubona abantu bakwandura kuko niba ushyize itegeko ko modoka yagenda mu bantu bake iriya bagafatamo abantu benshi bakabuzuzamo tugenda twegeranye cyane kwereke niba ari imodoka yego si zihari zakwiramo abantu benshi bakoze ibyo ngibyo ariko niba ari abantu 10 bagenwe abari bo bajya muri iyo bisi bajye kubaha amabwiriza ntibarenze nabo atavuno yanduye bamuhaye amabwiriza yo kwitwararika ariko yananduye kandi yanduriye muri ya modoka. Ibyaha byo baba babikoze twabikoze byo turabyemera ariko nabwo urya dupakiramo modoka zirondo sanga modoka y'irondo apakiyemo abantu barenga 10-20 uburyo batujyanamo uburyo bashyiraho modoka bajyana kuri polisi ukabona nabwo nta bwirinzi nta n'ikigisho bari kuduhereza ariko nawe dutwaramo banaducigitse ugasanga n'ubundi nta bwirinzi bugaragara aho ngaho nubwo badufasha duhituye ako nta n'ubwirinzi baduhaye. Ese imiryango irebera uburenganzira bwa muntu bivugaho iki? Sekanyange Jean Leonard uvugira impuzamiryango y'imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu Crado avuga ko abarenze ku mabwiriza bakwiye gufatwa mu buryo bwubahirije amategeko kugira ngo bitabe intandaro yo gukwirakwiza COVID-19. Umva rero ikiza nuko amabwiriza yakomeje uko ari haba hari abantu baba bishe amabwiriza bagafatwa mu buryo bwo kubahiriza nabo mabwiriza imodoka bagiyemo zikaba zujuje ibisabwa iba rero kubarunda mu modoka ngo uzanye imodoka imwe igiyemo abantu 50 kandi yari yagenewe kugendamo abantu 25 icyo gihe haba harimo ingaruka z'uko uburyo begeranye bishobora guteza ikibazo sivuga ko yenda hari aho bashyiramo gukira ariko ni ukwibutsa ko ni byiza ko izo ngamba ziba zigomba kubahirizwa ku mpande zose ari abisha amategeko abisha amabwiriza n'abatayije kuko nk'uko mwabivuze hari aho natwe tugenda tubibona ugasanga abantu babarunze ahantu hamwe kandi ntuzi niba muri barantu barunze ahantu hamwe ko ntabwo babanje kubapfa umenye ko ari bazima muri aho ngaho umwe wenyine ashobora kuba arimo akanduza abantu benshi cyane. Tugira n'inama rero n'abaturage nabo ubwabo ko icya mbere ni ukwirinda, uririnda ukarinda bagenzi bawe, igihe waguye mu ikosa ryo kwica amategeko ugomba kwemera guhanwa ariko nanone ntugomba kuba intandaro yo kugira ngo urwaguye mu ikosa ujye kwanduza n'abandi. Kugeza ubu imibare y'abandura COVID-19 mu Rwanda n'abihitana ikomeje kwiyongera ari nako inzego z'ubuzima zikangurira abantu gukomeza kwirinda iki cyorezo banubahiriza ingamba zose zashyizweho zirimo kwambara neza agapfukamunwa, guhana intera ndetse no gukaraba intoki ukoresheje amazi meza n'isabune kandi kenshi gashoboka. Nyamara ariko imibare igaragara kenshi igaragaza abarenze kuri aya mabwiriza ari nabyo bikururira abantu gukomeza kwandura COVID-19.